Nubwo inzuzi zaba wino, amakaramu akaba nk'ibyatsi, ijuru tureba ari umuzingo abazi kwandika bagahura. Ntawatsinda ngo avuge urukundo abakunda ikipe y'ubururu n'umweru bayikunda. Yego, inyanja yayihoramo imiraba, ntijya ituza nk'abandi ngo yumve ko itekanye. Ikibazo kimwe gikemuka haza bitatu. Iyo kidatewe na bake bagiterwa na ba nyiracyo. Ni agahinda gakomeye kumva ikipe yambara ubururu n'umweru, nyamara bayita isaro ry'i Nyanza, ikipe y'Imana, ikagira abakunzi batabarika mu Rwanda no mu mahanga. Bayikunda amanywa ava, bakayiba hafi imvura igwa, bayikunda ahamanuka, yewe n'ahazamuka bakayiba inyuma. Umuhanzi yararimbye ati: "Mu bibi no mu byiza burya ni ubukombe." Yitwa Gikundiro Igikaka Igikanu cy'Imfizi. Ku mugoroba washize yakoraga imyitozo. Ku nkuru nziza abakunzi ba Rayon Sports bakiriye nuko rutahizamu wabo nguyu Fall Ngagne yakoranaga n'abandi imyitozo deka isanzwe. Umutoza witwa Aruna Feruzi arimo ategura umukino Rayon Sports ifitanye n'ikipe y'Amagaju muri iyi weekend kuwa gatanu. Gikundiro, abasore bakora imyitozo ntacyo bitayeho, ariko kandi barabizi neza yuko mu buyobozi biri kugomba abagabo. Reka tuganire cyane kuri iyi Gikundiro, ariko kandi turaza gutinda ku makuru yagaragaye nimugoroba avuga ko perezida wa Rayon Sports Bwana Twagirayezu Tadeyo yaba yamaze gutanga imihoho, yaba yamaze kwegura agakuramo ake karenge, nyuma yo kugaragara ko asigaye ari nyakamwe ku mugabo n'umugambi yari afite wo gutuma iyi kipe ikomeza kuba mu biganza bya ba nyirayo. Nyamara ba bagabo b'abagwizatunga bafite amafaranga n'andi y'ubuntu birirwa bavuga ko bakunda Gikundiro, ariko hagera aho kuyifasha bose bakarebanaho ngo barashaka kumufukuza byanze bikunze. Nabyumvise no muri video bavuga bati: "Nimushyireho CEO, igihe niyemeje guhangana nawe." Ariko mbere yuko njya muri byinshi, reka nguhe ubutumwa, nshuti yanjye, ndabizi urabikeneye. Abakiriya bacu bamaze gusobanukirwa neza ko imari idasaza kandi itajya ni ubutaka. Ngwino ngo ikibanza kigurishwa hano i Masaka, Kicukiro, ahitwa Mbabe, kuri miliyoni 7 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyi ni poromosiyo, abantu bose bari gusoza umwaka bagura ibibanza byiza. Ngwino nawe wiguremo icyawe kandi utwizere, turakugezayo neza. 0783 42600 niyo nimero yanjye. Mpamagara nkugezaho imari ziri, ubundi gukorerwa mutation ako kanya, kubera ko twasobanukiwe ko imari idasaza ari ubutaka. Murakaza neza mu mari y'umunsi. Nibyo, wabyumvise neza. Umuntu ushaka kugura ikibanza, inzu yo kugura cyangwa gukodesha, imodoka ndetse n'ibindi, mbaza kuri iyo nimero yanjye wabonye, 0783 42600. Ndaguhuza na ba nyir'imari, mugure muganira, kandi ibikoresho ndetse n'imari zacu zose ziba byujuje ibyangombwa byose, mutation ikorwa ako kanya. Imana ibampera umugisha. Twinjirane cyane muri Gikundiro. Dore ngaho abasore bayo, witwa Fall Ngagne ari mu myitozo kimwe n'abandi, yakoranye duka n'abantu ubonye icyizere ari cyose. Abareye kubona iyi nkuru birasa no kubonekerwa, ariko kandi barabizi ko bafite umusozi wo gukurira cyane wo guhangana n'ikipe yitwa Amagaju. Hari n'aho banavunnye uyu musore rutahizamu kuri match yo kwishyura Rayon Sports yakinagamo n'Amagaju mu karere ka Huye kuri stade mpuzamahanga. None Fall Ngagne bakaba baheruka ibyishimo bye ndetse n'ibyabo. Icyo gihe yari amaze gukina imikino 14, abatsinda ibitego 13. Kuri uyu wa kabiri nimugoroba yakoranye nabo n'imyitozo, byasaga neza. Umutoza Haruna Feruzi aratanga icyizere ko mu kwa 12 abari bazatangira kubona Fall Ngagne, mu kwa 11, sorry, bazatangira kubona Fall Ngagne yitereka mu kibuga, yongera kubatekereza kubashakira intsinzi. Imana musenga si Dagoni kandi si Bayari, nimukomeze musenge. Iyi ni Tuza TV, turuganira cyane kuri Gikundiro. Nsaba abantu mutukurikira kandi mubana natwe, nimugire amahoro kandi mukomeze murambe. Mwebwe gukora subscribe, abatarayikora, nawe wayikoze wumve ko ngushimiye muri benshi. Like yawe ni ingenzi na comment idusobanura uko wakira ikiganiro. Ni byiza ko tuganira kuri Gikundiro, ariko nyuma ngaruke ku makuru yasakaye n'ubundi kuri uyu mugoroba washize, ubwo umugabo witwa Tadeyo byatangazwaga ko ngo yaba yamaze kwegura ku mirimo ye yo kuba perezida wa Rayon Sports. Ese mama yaba yegujwe? Yaba agamburujwe n'iminsi ndetse n'umubare utabarika w'abagabo b'abagwizatunga ariko badatuza iyo batabona Rayon Sports mu mbavu zabo cyangwa se mu minwa yabo, bayifata kumwe babishaka, abafana batamenya aho bibera, aricyo Tadeyo ngo azira? Byaba ari byo se nicyo azira? Ariko kandi muri video baheruka guta hanze igenda isobanura iby'amakosa ye byose, nawe tumubona yikarakasa ndetse akabashingana ijosi. Bakandikaho ngo uyu nguyu niwe udafite icyo atinya na kimwe. Aya makuru se yo kwegura ye yaba yavuye he, ku mperuka yari yatangaje ko atiteguye kwegura ngo agende Rayon Sports yayisize mu kaga nk'aka? Hagomba kubanza gushyiraho umurongo mugari, abanyamategeko bakayishakira statut iyikwiriye kandi iha agaciro abafana. Ibi ntabwo nabyibagirwa, ariko mu gihe amakuru atarakonfirimwa n'ubuyobozi bwa Rayon Sports, kuri Tuza TV turacyabona nk'igihuha gusa nyine. Ngo igihuha hariya kiva mu kuri, nabyo ntabwo twajya kure. Gusa tumaze iminsi tubona amabaruwa akomeye cyane, harimo nk'iya visi perezida we Bwana Prosper Trump, wamwandikiye amubwira ko yitandukanije nawe ku mwanzuro yafashe wo guhagarika umutoza Afahmia Lotfi, kandi Lotfi bari bamaze kumvikana ko bagomba kumuhagarika kuko yari afite umusaruro nkene utakwihanganirwa n'ikipe ifite gahunda yo gutwara igikombe. Nubwo bimeze bityo, aya makuru ya Tadeyo ntabwo aramenyekana ngo yemezwe n'ubuyobozi bwa Rayon Sports nyirizina. Gusa nanone niyo bitaba ubu, ngo banza rushiba aho ruzanyura, kubera ko iyi kipe abasaza bayigeze kure, bagenda bagerageza kurwanya Tadeyo bamuca intege mu buryo bwose kugira ngo ikipe ikomeze imere nk'inagana ku manga, maze nabona yacira n'ayamira yabuze azahitemo kuvamo yiruke. Ariko nyine ni ibi by'umupira w'iwacu. Ese koko bakunda Rayon? Bakunda Rayon se hajyaho umuyobozi ntibamushyigikire? Bakunda Rayon se bakayigambanira? Umuntu nka Rutagambwa Martin ushinzwe gukiranura imanza cyangwa se gukiranura amakimbirane muri Rayon Sports, niwe wataye hanze videwo twabonye abasaza batongana nk'impinja, icyubahiro two cyose tubagomba bakirambitse ku ruhande, babwizanya ukuri kubera gikundiro. Ibi byose byatumye abantu benshi tubabona imboga mu menyo, ariko tugeze ku watanze videwo ye turumirwa. Mu ijambo rimwe, ashobora kuba ariwe mugambanyi Rayon Sports ifitemo imbere itazi, ushobora kuba atanga amabanga yabo. Niba atanga bagenzi be banganya n'ibirindiro, yabuzwa n'iki gutanga imigabane imigambi y'ikipe? Nihitira agasingi uwo mputaza. Jya muri comment umbwire niba duhuza. Hanyuma iyi Rayon Sports yashoje imyitozo, ubona morale yose, abasore bitegura Amagaju bagomba gukina kuri wa gatanu. Amahirwe masa ku bareyo, namwe abayikunda mwese ntimuzajye kure. Nitwa MC John Brian, mwibutsa ko cya kibanza cyiza ari twebwe tukikugezaho, umubare byose w'ibyo waba ushaka byose, mutation ikorwa ako kanya, amazu meza agurishwa n'akodeshwa, byose bitubaze 0788842600. Ndabashimiye, twongere mu kanya.